maze iminsi nitaba abantu kuri telefone bambwira ngo kuki watangaje Dawidi Imana itabimbwira ntago nagombaga kubivuga kuko iki cyigisho nari ngifite mbere yuko mbabwira Dawidi iteka ukuri kuzabangamira ikinyoma ikinyoma kizageraho gishyirwe ku mugaragaro n'ukuri kugire gute gushyirwe ku mugaragaro nubwo hari igihe ukuri kunyagirwa ngo ikinyoma kikugamishwa niko Teo yaririmbye ubu ushobora gusanga nanjye aho ndi kunyagirwa kuko nahanuye iby'ukuri ariko ikinyoma ubu kirugamye ikinyoma bashobora kugiterera intebe kikicara ariko jyewe ndi kunyagirwa kandi nzi ko ndi umuhanuzi w'ukuri wirinde ku kwigira sikirite wo gukumira amasezerano y'umuntu kuko ushobora kwitambika amasezerano marayika w'umwami mana yamanuka mu ijuru afite imbaraga nyinshi agahita guhitana akagutambamura ari guhiga igitare ngo kibirindure haleluya ari guhiga igitare ngo kibirindure utavuye mu nzira yaguhitana uzirinde kwitambika amasezerano Dawidi yahanga uriya Dawidi nahishuriwe iyahangara agahagarara kuri teri runaka akavuga ngo nimumpe ingoma nyiyobore niko Imana yambwiye ubu ngubu bari mu buroko ariko ajye kuko ndimo mvuga ibyo Uwiteka Imana yavuganye nandi umva n'uburoko ubunshyizemo nahuzurira umwuka wera ndashimira Imana yitwa Uwiteka igifata umunyamasezerano igafata umunyamasezerano igacisha kugira neza kwayo imbere y'abatamwifuriza amahoro bakabireba Yesu nashimye cyane bantu mudukurikiye kuri iyi video n'ubundi ni yanshuti yanyu nirere Chantari umukozi w'Imana mukunze kwita Joni ryanjye nijye ugarutse nababwiye yuko nzajya mbasangiza ibintu by'Imana byinshi kuko nicyo gihe cyo gukora tuzajya tuganira ku bigendanye n'ijambo ry'Imana ubutumwa ubuhamya impuguro byose hirya no hino aho umwuka w'Uwiteka Imana azajya nyemerera ko duhurira muzajya mumbona nk'uko mumbonye uyu munsi rero ngiye gutambutsa ikibwiriza ni ikibwiriza rero gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kuba cyo titire y'amagambo ndayisubiramo iravuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kuba cyo turifashisha ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo ibice 27 umurongo wa 32 tugeze 66 Matayo 27:32 kugeza 36 turasoma twumve ku ijambo ry'Imana rivuga titire y'amagambo ikavuga ngo barinda imva ya Yesu nuko bukeye bwaho ari wo munsi wakurikiraga wo kwitegura abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato baramubwira bati mutware twibutse yuko wa mubeshya akiri muzima yagize ngo iminsi 3 nishira azazuka nuko tegeka barinde igituro cyane bazageze ku munsi wa 3 kugira ngo abigishwa be bataza kumwiba bakabwira abantu ngo arazutse maze kuyoba kwacu kwa nyuma kukarutu kwa mbere ijambo ry'Imana turarigarukaho mu kanya iye turagenda rero dusome 28 umurongo wa mbere turasoma Matayo 28
dusome duhereye ku murongo wa mbere tugeze gatatu naho hagira hati nuko umunsi w'isabato ushize ku munsi wa mbere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika Maria Magdalena na Maria wundi bajya kureba cya gituro habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare acyicaraho ishusho ye yasaga n'umurabyo n'imyenda ye yeraga nk'urubura ye babarinzi bamubonye bagira ubwoba bahinda imishyitsi basa n'abapfuye ariko baba marayika ariko marayika murihangana ariko marayika abwira abagore ati mwebweho mwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe ntari hano kuko yazutse nkuko yavuze nimuze murebe aho yararyamye ndajya ndisoma nyuma turaza kurisobanura nanone turyifashisha Matayo 27 umurongo wa 24 wonyine twumva uko wavuga Matayo 27:24 naho twumva uko ijambo ry'Imana rivuga haranditse ngo umutware utwara abatware b'abasirikare n'abari kumwe nawe barinda imva ya Yesu babonye igishyitsi n'ibibaye baratinya cyane bati nukuri uyu yari umwana w'Imana haleluya turagenda dusome yenda hanga reka tube tuhihoreye tubanze tuganirire twari tugiye gusoma turadiganiraho nyuma tubanze tuganire kuri ibi tumaze kurebera hamwe turi ku cyigisho gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura naza agiye gusohora kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kubacyo nari navuze ko turasoma ijambo ariko nyuma tukaza kurisubiramo dutanga n'umwanzuro twikomereza hariya rero Matayo 27 duhere kuri uriya murongo wa 32 twasanze hari amagambo avuga ngo nuko bukeye bwaho ari wo munsi wakurikiraga wo kwitegura abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato baramubwira bati mutware twibutse yuko wa mubeshyi akiri muzima yavuze ngo iminsi itatu nishira azazuka reka mbe mfatiye ahangaha tubanze dusengere iri jambo ry'Imana Mana data wa twese uri umukozi w'umuhanga uri intwari mu ntambara uri Imana ikunda abantu yaremye muri byose waremye ugashyira ku isi ntacyo wahaye agaciro nk'umuntu Mana rero umuntu igihe cyarageze aracumura amaze gucumura ubona nturi bumuhebe wemera gutanga Kristo ngaza bambwe ku musaraba apfuru upfu rw'agashinyaguro ari umuntu gikurikirana Yesu rero ageze ku isi ntago yigeze ahisha abantu ko atazapfa yabamenyesheje ko azapfa ariko arangije anababwira ko atazahera mu gituro arababwira ngo mu minsi itatu azaba azutse barita mu gutwi Mana rero tugushimira urukundo watanze rwo kutuma hari umwana wawe n'ubundi rero tugiye kumva aya maraso yamenetse icyo yabyaye ndetse tugiye kumva icyigisho byadusigiye ngaho rero shyigikira imitima igiye kumva izi nyigisho umuntu wese uri buzitega amatwi ahabwa umugisha wo kuzisobanukirwa azisobanuriwe n'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu amen ibintu byose burya ni ngombwa kubisengera niyo mpamvu iri jambo numvise mpatwa kurisengera kugira ngo abantu mbasabire ubusobanuro butanzwe n'umwuka wera ngo bukeye bwawe ari wo munsi wakurikiraga wo kwitegura abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato baramubwira bati mutware
twibutse yuko wa mubesha kiri muzima hari ijambo yigeze kuvuga hano barimo bahiga Yesu bamushakisha ndashaka kukumenyesha yuko umuntu utakwifuriza amahoro umunyeshya ari wawe ashobora kugukurikirana n'intumbi yawe akayikurikirana Yesu yaraje ageze ku isi amaze kugera ku isi Imana ntiyigeze imubwira ngo aceceke ntiyigeze imugira iyo nama ngo aceceke kuko Imana yari ibizi neza ko guceceka kwa Yesu kuzatuma abantu bahomba ariko ibona nabivuga nubwo Yesu yapfa azaba yadusigiye icyo cyigisho Imana iramureka arabivuga aravuga ati gupfa simpakana ko ntazapfa nzapfa ariko mu minsi yo itatu nzaba nzutse none rero mutware uriya mubeshi uwo ni Yesu bavugaga ko ngo yabeshye twibutse kuriya mubeshi wapfuye akiri muzima atarapfa atarashira mu mwuka hari ijambo twibutse yavuze yaravuze ngo napfa mu minsi itatu azabazutse none wowe tegeka tegeka batware babasirikare babandi bazi kurinda bamwe babitojwe wohereza abasirikare bazi kurinda bizi by'urugamba bagende babangamira ya masezerano bagende babangamira ya masezerano Yesu yarafite buriya ubwo yabitubwiye hari nubwo uriya mugabo twaramwitegereje tubona kundwa n'abantu benshi hari nubwo haboneka bava mu bigishwa be bakaza bakiba umurambo we bamara kwiba umurambo we bakabwira abantu ngo yazutse birashoboka ko yanazuka nkuko yabivuze ariko nutegeka barinzi bazi kurinda bakagenda bakarinda kiriya gituro rwose pe bari bubabangamire babangamira amasezerano yarafite ntago bizasohora tegeka bagende barinde umwami ati nibyo koko iyo nama ndayemeye buri yuko biri kose ababangamira amasezerano nubwo Imana yanga igasohoza ibyo yavuze ababangamira amasezerano bo barakora nta nubwo wababuza genje kukwigisha ibanga ryo kurinda amasezerano haleluya kurinda amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora ntago nje kukubwira ko kuba warabivuze bizatuma bidasohora kubivuga kwawe ntago bizatuma bidasohora ariko ingaruka zo kutarinda amasezerano hari igihe zakugeraho Yesu rero kubivuga ntago yari umupfapfa nta nubwo yarabuze ubwenge kwari ukugira ngo bidusigire icyigisho iyo abanyeshyari bawe bamenye ko hari ikintu kiza Imana izagukorera baratangira bakaguhiga bakagushakisha urumva ko Yesu bamukurikiranye akiri muzima amaze no gupfa bakurikirana n'intumbi ye n'umurambo we bawukorera inama barateranye bakora inama kandi ntago bateranye ari aboroheje ngo bari abatambyi bakuru ngo bari abatware bakuru murambabarira ngo bari abatware bakuru ngo bateranira kwa Pilato bateraniriye kwa Pilato ngo bamwungura ibitekerezo baramubwira ngo nubwo Yesu yapfuye hari amasezerano yari afite ayo masezerano yari afite kuko twe twari tuyazi tutigeze tuyibagirwa dutekereje ko bishobora gusohora kandi mwami nyagasani ibi bintu biramutse bisohoye Yesu akazuka nkuko yabivuze koko kuyoba kwacu kwa mbere kwarusha kwa nyuma kuba kubi mbanje gushimira Imana ko yabakoze ku maso nabo bakamenya ko bayobye aba bakurikiranye amasezerano ya Yesu ngo bayabangamire babirengagaho babizi ko bayobye umuntu ahiga ubundi abizi neza kamurenganye
ikingiki ndagira ngo abankurikiye bacyumve. Umuntu ahiga undi abizi neza kamurengana. Umuntu ashobora kukurenganya akaguhohotera akakugeza no mu rukiko rw'ikirenga. Kandi abizi neza kakurengana. Njye ngira icyigisho hari igihe nacyo nzagitanga gifite umutwe uvuga ngo umuntu uzatsindirwa mu rukiko abashinjwa n'abantu umubare ungana na 50%, umutima w'uwo muntu ubwawo ngo umushinje 100%. Urumva abashinja benshi rero bafitwe n'umutima w'umuntu. Umutima wawe urabizi neza k'ibyo urimo nawe ari ibinyoma. Umutima wawe urabizi kuri ya muntu mugeranye mu nkiko mu manza umushinje ibinyoma, wowe urabizi kurusha bubibwira. Ariko Yesu we abamuhigaga babwiye shefu mukuru ubayoboye baramubwira ngo mutware, nudashyiraho abasirikare ngo barinde kiriya gituro ngo bagende babangamira amasezerano Yesu yari afite, nutabashyiraho bizasohora ibyo yavuze. Kandi rwose nyakubahwa fande, reka mba ariko mvuga kuko niwe wari fande mukuru, ibi bintu biramutse bisohoye kuyoba kwacu kwa nyuma kwarusha kwa mbere kuba kubi. Urumva bari babizi ko bayobye, ariko reka turebe nimba barabangamiye amasezerano bakabishobora. Ye urumva rero iri jambo ry'Imana tumaze gusoma ritweretse yuko na Yesu witwa Kristo nubwo yari umwana w'Imana, nukuvuga ngo baramukurikiranye kuko yari yababwiye ibanga ry'amasezerano afite, kandi nababwiye ko Yesu kubivuga atari uko yari yabuze ubwenge, nta nubwo yari umupfapfa, yari arimo adushakira icyigisho. Urabona iyo bitamubaho ntago uyu mutwe mba nkufite uvuga ngo kurinda ibanga ry'amasezerano bishobora kukurinda ingaruka wahura nazo agiye gusohora, kuko abanyeshyari bawe iyo bamenye ko Imana izakugirira neza baterwa ubwoba n'icyo wenda kubacyo. Yenda Yesu reka mbe muretseho gatoya kumuvugaho, mvuge ku mugabo Yosefu. Umugabo Yosefu mu mwibuke yararyamye ararota ati mbonye, we yazize ijambo ngo ndabonye, ati jyewe nabonye tujya gutashya. Yabwiraga bene se Yosefu abwira bene se ati nabonye tujya gutashya dutashya inkwi turangije duhambira imiba duhagarika ya miba, nyitegereza iyo miba mbona imiba yanyu yose iguye imbere y'uwanjye yubamye, hasigara uwanjye wonyine ari uhagaze. Buriya rero muri bene data haba harimo abatekinisiye ku mpande zose, buriya muri korari uririmbamo harimo abatekinisiye ushobora kuvuga iyerekwa bagahita bakubwira icyo risobanura, muri gurupu sengeramo harimo abatekinisiye, muri sosiyete runaka urimo harimo abatekinisiye, mu kiyobozi harimo abatekinisiye, ushobora kurota bagahita bakubwira amakuru y'ibyo weretswe. Hari abantu bafite impano z'ubusobanuzi. Yosefu rero abwira bene se ibyo abonye bahita bamurusha kubimenya bamuha n'ubusobanuro nawe ajya yabimenya. Noneho barangije bati uyu muntu ubonye imiba yacu yikubita imbere y'uwe ugasigara uhagaze, byanga byakunda abatekinisiye barabigenzuye barangije bati byanga byakunda uyu muntu ashobora kuzatuyobora, dushobora kuzaba bato kuri we wakabukomeye kuri twe. Barangije bahita bamuhiga Yosefu aho byamugejeje mwarahabonye. Yosefu baramuhize kugera ku rwego bamuta mu rwobo, kugera ku rwego bamugurisha, kugeza ku rwego mwarabikurikizo nkuru za Yosefu muzazisome. Ariko nubwo babikoraga nshuti bakunzi b'umusaraba munkurikiye, nubwo aba bantu babikoraga bari bafite misiyo yo kubangamira inzozi zande za Yosefu,
bari bafite misiyo yo kubangamira inzozi za Yosefu, bari bafite misiyo zo kubangamira amasezerano Yosefu afite kugira ngo ngadasohora. Muribukaho byamugejeje, ariko kuri finali nubwo byamugejeje kuri byarangiye inzozi ze zigeze kwiyerekwa rye, inzozi ze zageze kwiyerekwa rye. Icyo yeretwe nubundi yaranze arakibona, baje kumwikubita imbere Yosefu aba umutware, bene se agira gute arabayobora. Noneho Yosefu nawe ntago turi bumufate nk'injiji kuba ibi bintu yarabivuze. Urabona byatubereye icyigisho turi kubwiriza n'abandi, tukabibutsa yuko ibintu by'amasezerano ufite mu gihe Imana itaguhaye uburenganzira bwo kubivuga ujyuceceka. Ari nayo mpamvu maze iminsi nitaba abantu kuri telefoni bambwira ngo kuki watangaje Dawidi iyi Imana itabimbwira. Ntago nagombaga kubivuga kuko iki cyigisho nari ngifite mbere yuko mbabwira Dawidi. Hari ahantu henshi nagiye ntanga ubutumwa, iyi nyigisho nkayicishaho genda bampaye nk'itsinda ngo tuganire ry'abanyamasengesho. Aho nagiye nyura nzenguruka mu gihugu barahazi, hari abanyamasengesho twabanaga, iri jambo nakundaga kuri bigishaho. Nkasozanya nabo mbabwira ngo birabujijwe gutangariza abantu amasezerano atarasohora. Urumva rero nimba ibi bintu narabyigishije mbere y'uko ntangaza Dawidi, sinari guhangara kumutanga Imana itampaye uruhushya. Nongere mbahamirize ngo birya nabivuze ari uko yibinyemeje, mutagira ngo nabivuze ntafite ubwenge. Sawa rero, reka ahubwo turebe ko babangamiye amasezerano. Tubonye ko babangamiye amasezerano ya Yosefu, byarangiye batsinzwe. Kuko ukuri ntikuzatsindwa ngo ikinyoma kiba ari cyo gitsinda. Iteka ukuri kuzabangamira ikinyoma, ikinyoma kizageraho gishyirwe ku mugaragaro. N'ukuri kugire gute gushyirwe ku mugaragaro? Nubwo hari igihe ukuri kunyagirwa ngo ikinyoma kikugamishwa, niko Tewo yaririmbye. Hari igihe yaririmbye ati ukuri kuranyagirwa ikinyoma kikugamishwa. Ubu ushobora gusanga nanjye aho ndi kunyagirwa kuko nahanuye iby'ukuri, ariko ikinyoma ubu kirugamye. Ikinyoma bashobora kugiterera intebe kikicara, ariko jyewe ndi kunyagirwa kandi nzi ko ndi umuhanuzi w'ukuri. Ubwo rero ako nako nagira ngo nkabahereze. Reka turebe ko babangamiye amasezerano ya Yesu, byarangiye batsinze cyangwa ukuri ariko kwatsinzwe. Matayo 28 umurongo wa mbere kugeza gatandatu twumve. Haravuga ngo nuko umunsi w'isabato ushize ku wa mbere w'iminsi irindwi, umuseke wenda gutambika, Maria Magdalena na Maria wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare. Haleluya! Abirindura igitare arangije anacyicaraho. Mani ishimwe! Marayika w'umwami Imana uvuye mu ijuru ngo yaje afite imbaraga nyinshi, igihe cyo gusohora kw'amasezerano nikigera. Haleluya! Nta muntu uzitambika mu nzira, niyo yakwitambika marayika w'umwami Imana avuye mu ijuru ashobora kumutambamura, ariko Imana igasohoza icyo yavuze. Mana nishimwe! Marayika w'umwami Imana aturuka mu ijuru n'imbaraga nyinshi. Ngishusho ye yasaga n'umurabyo, kuko igihe cyo gusohora kw'amasezerano ya Yesu cyari kigeze. Marayika araza, ibintu byose bihinda umushyitsi. Ibi bishyitsi mumaze iminsi muri kumva bitigisa Afurika, ndahamya ko ari Afurika yose. Ibi bishyitsi hafi ya bose barabyumvise. Icya Yesu cyari kirenze icyo mwumvise, ngo habaho igishyitsi cyinshi. Abantu bagira ubwoba, ibaze nawe igishyitsi ngo cyafashe abasirikare bari barinze imva ya Yesu. Igishyitsi cyafashe abasirikare bari barinze imva ya Yesu ngo kirabatigisa bagwe igihumura ngo bamera nk'abapfuye.
Imana iti ntago nshaka ko bashira mu mwuka nibagwa igihumura bamere nk'abapfuye kuko baramutse bapfuye naba mbihombeyemo cyakora nibaza kuzuka haleluya nibaza kuzuka bakabona ko Yesu yavuye mu gituro aba basirikare nabo baraza kubihamya bavuga bati ni ukuri haleluya yazutse nkuko yari yabivuze kuko muri kubibona nkaha ngaha ku murongo wa gatanu ngo ariko marayika ni ku murongo wa gatanu ariko marayika abwira abagore ati mwebweho mwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe urabona uyu yarababwiye uyu marayika ngo yabwiye abari baje kureba Yesu arababwira ati kibazanye nakimenye nzi yuko muje kureba Yesu wabambwe ngo murebe yuko ibyo yavuze byasohoye arangije arababwira umurongo wa gatandatu ntari hano kuko yazutse nkuko yavuze nimuze murebe aho umwami yararyamye haleluya haleluya uyu murongo wa gatandatu ndawusubiramo mu gice cya 28 uyu marayika ngo yabwiye aba bagore ati Yesu mwari muje kureba ntari hano dore yazutse nkuko yari yarabivuze haleluya Imana yacu nishimwe kandi nihimbazwe ntago ukuri gushobora gutsinda ikinyoma byanga byakunda igihe cy'Imana nikigera ukuri kuzisobanura Imana nishimwe igihe cy'Imana kigeze marayika araza igihe cy'Imana kigeze akabirindura igitare yarangiza akacyicarira abayibwiraga ngo bararinze datawe ndumva ibi bintu nabivuga mpagurutse marayika w'umwami Imana iyo yaje akabirindura igitare abibwiraga ngo bararinze bahita bagwa igihumura iyo bamaze kugwa igihumura marayika biba umugono bakongera kuzanzamuka akavuzwe katashye marayika w'umwami Imana yaje akabirindura igitare ahita cyicarira iyo amaze kucyicaraho baba andi barwanyaga amasezerano bikangura rimwe kwa rimwe icyo Uwiteka yari yavuze amaze kugira gute kugisohoza Imana nishimwe mana ndagushimiye ko ari igihe uzabirindura igitare ndagushimiye ko ari igihe uzohereza marayika wawe akabirindura igitare akacyicaraho abibwiraga ko barinze amasezerano yo gusohora kwa Dawidi barangiza bakabona ko ari Uwiteka wari warabivuze akira icyubahiro nongeye kwizera kuzabikora haleluya iye dukomeje tureba nimba barabangamiye amasezerano bakabishobora koko 27 twasomye n'uriya murongo wa 27 nani igice cya 27 murambabarira muri Matayo dusoma umurongo wa 54 reka twumve uko havuze mu gusoma twasomye na Matayo 27 yego uyu murongo wa 54 naho reka twumve uko havuze havuze ngo umutware utwara umutwe w'abasirikare n'abari kumwe nawe barinda Yesu babonye igishitsi nibibaye haleluya baratinya cyane bati nukuru uyu nguyu yari umwana w'Imana haleluya ayiwe data we mana ndagushimiye ko hari igihe uzatera abantu kuvuga ngo nukuri ibi bikozwe n'Imana mana ndagushimiye ko hari igihe uzatuma abantu bavuga ngo nta wundi muntu wakora iki kintu bene aka kageni si ibyo Uwiteka Imana ishobora byose iyo bari kuvuga ngo ntibishoboka hari umugabo witwa birashoboka yitwa Uwiteka nyiringabo Imana ya Isiraheli igihe uzumva abantu bavuga ngo iki kintu ntigishoboka
ujye uhita uvuga utaha niho ruzingiye ku Uwiteka. Kuko aho bishoboka Imana ntiyatabara. Aho bishoboka ntago yahashyira imbaraga zayo. Aho ngaho ireba ikabona ko bidashoboka. Aho niho ruzingiye. Igihe ngo cyarageze noneho n'ababarinzi. N'ababarinzi baremera. Baremera bati yazutse. Yazutse nk'uko yari yarivugiye. Nubwo twarinze igituro. Twarindiye ubusa. Nubwo twarinze igituro. Twabaye abarinzi b'ubusa. Imana atari yo murinzi. Abarinzi babera amaso ubusa. Wirinde ku kwigira sikirite wo gukumira amasezerano y'umuntu. Kuko ushobora kwitambika amasezerano. Marayika w'umwami Imana yamanuka mu ijuru afite imbaraga nyinshi. Agahita guhitana akagutambamura. Ari guhiga igitare ngo akibirindure. Haleluya. Ari guhiga igitare ngo akibirindure. Utavuye mu nzira yaguhitana. Uzirinde kwitambika amasezerano. Iri jambo intego yaryo ni iyihe? Intego y'iri jambo. Ndagira ngo ntangarize abantu bafite amasezerano. Ngo nimukomeze muyarinde. Mukomeze muceceke. Ndetse n'ababandi bambwira ngo jyewe nakoze ikosa ryo kuvuga Dawidi jye nta cyaha nishinze. Buriya Dawidi yaba ari ubyivugira. Ubu muba Dawidi yahanga, uriya Dawidi nahishuriwe. Iyahangara agahagarara kuri teri runaka. Akavuga ngo nimumpe ingoma nyiyobore niko Imana yambwiye. Ubu ngubu bari mu buroko. Ariko jye kuko ndimo mvuga ibyo Uwiteka Imana yavuganye nanjye. Umva n'uburoko ubunshyizemo nahuzurira umwuka wera nababwiye ko iyo umusazi yasaze aho ku nta ufunga umusazi iyo bamufunze niyo ageze mu buroko arakomeza agasara. Ubu jyewe nashyize no mu buroko ababa bahuye n'ibibazo nabo nasangamo. Ababa bahuye n'ibibazo navamo bose nsize mbabatije. Ababa bahuye n'ibibazo navamo bose nsize babatijwe. Icyo gihe hahita batizwa benshi. Ubwo rero ntago wambwira ngo ushyize mu buroko nibwo ibisazi mfite waba ugiye kubigabanya. Umusazi bamujyana kwa muganga ntago bamufunga. Bamujyana ikarayesi bakamuha imiti. Ubwo rero ndagira ngo utangarize ngo hari igihe ibintu byose bizasobanuka. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Kuko yavuze ngo Yesu azazuka. Yarangiza ikabikomeza. Yesu akazuka nk'uko yari yarabivuze. Reka rero dusome Zaburi 86:17-17. Duse n'abegera umusozo. Zaburi 86:17. Ndagira ngo twegere umusozo w'iki cyigisho nakigize kigufiya. Iyo mfite umwanya uhagije ndakirambura ariko bitewe n'uko dufite akazi kenshi kandi byose ari ngombwa ko bikorwa muri gahunda nta na kimwe kibangamiye ikindi kandi byose ni akazi k'Imana. Reka dusoze Zaburi 86:17. Iri jambo ngiye kubasomera abantu bose bankurikiye ribagwe neza. Zaburi 86:17 haravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware. Kuko wowe Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Ndabisubiramo. Umuntu wese unkurikiye iri jambo ndarimutuye. Cyigisho ngisoreje Zaburi 86:17 haravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware. Kuko Uwiteka untabaye. Haleluya! Ukamara umubabaro. Ndashimira Imana yitwa Uwiteka. Igifata umunyamasezerano. Igafata umunyamasezerano. Igacisha kugira neza kwayo. Imbere y'abatamwifuriza amahoro bakabireba.
ndashimira Imana yitwa Uwiteka iguhera agaciro muri karitsiye wasuzuguriwemo. Niyo mpamvu abangurikiye nabo mbatuyira ijambo ngo Imana ikwereke ikimenyetso cy'ibyiza. Abakwanga bakiriho nta n'umwe urapfa, bakirebe bamware Uwiteka gutabare akumara umubabaro. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nshimiye Imana rero ko hari ibyo yakoze, hari n'ibindi yiteguye gukora, ndetse n'abandwanya nkaba mfite confidence yuko bazabireba bakamwara. Uwiteka ntabaye isi yose ikavuza impundu. Mana data wa twese, uri umukozi w'umuhanga Eri Shadari, Jehova Shalomo, bendera nziza, mahoro yanjye, nshuti yanjye, Imana itansiga cyangwa ngo impane, inkurikirana ku manywa na ninjoro. Ndagushimiye kubwa ijambo ryawe. Nari ndimo mpereza isi yose, abanyarwanda bose muri rusange, Amerika, Uburayi, Ububiligi, Australia, Uburundi, Ubugande, abadayisipora, isi yose inkurikiranye. Umuntu wese ushobora guha agaciro iri jambo, mutuye iri jambo ribonetse muri Zaburi, ndamusengeye ngo umwereke ikimenyetso cy'ibyiza. Abamurwanya bakiriho bakirebe, uwendaga gupfa umwimane. Mana nanjye abari kumpiga no kunshakisha, uwendaga gupfa umwimane, ntawe nshaka kwapfata birebye, ntawe nshaka kwata ko yapfata rebye ungirira neza, ntawe nshaka kwapfata rebye usohoza amasezerano. Uwendaga gupfa urupfunira umwange kugira ngo uzacishe kugira neza kwawe imbere yanjye, amahanga yose abimenye ari icyarimwe. Ndagushimiye kuzabikora, kandi ndagushimiye kuzahagararira ijambo ryawe. Mana, ibyo wacishije muri njye uramutse utabisohoje, icya mbere cyo waba wisuzuguje, kandi bagusuzugurana n'ijambo ryawe. Ikindi kandi uramutse ubitindije, waba ubanteje igihe kirekire. Byihutishe bikubahishe, nuko senze mu izina rya Yesu. Urakoze, amen. Ciao.